Bihe byiza nshuti mukunzi wa Bwiza TV na bwiza.com ndakuramukije kandi nguhaye ikaze mu kiganiro cy'uyu munsi. Ikiganiro navuga ko ari uruvugiro special ariko rurimo update, ni update tugiyemo kubwe ko kuri uyu munsi wa none haramutse imirwano mu mujyi wa Sake, imirwano ishobora kuba itahiriye ingabo za FRDC n'abarundi n'abazarendo bose bakubitiwe hamwe na Sadeke. Sadeke nta ushaka kwitaririmo hariya nabonye narutsikanyuka nabo yabashyizemo yabamenshaninzemo, ariko ibizwi nuko abarundi bashobora kuba ari mu bapfuye. Ikindi kandi turagaruka ku makuru avuga ko abarundi bangana na kampani cyangwa se abasirikare bwo bazi kampani mu bari abasirikare burimo hagusa ntago nzi ngo abarundi kampani yaringana gute bashobora kuba barishyikirije mu Ventru. So Ventru aya makuru ashobora kutayaguha, ariko ibizwi ibyo nuko hari abasirikare b'u Burundi bayobowe n'umukapiteni bataye muri yombi. Oya, ntago bataye muri yombi, barijyanye bishyikirije mu Ventru. Urumva rero ayo ni amakuru tuzagarukaho, tubaza kuba kari turimo n'umuntu wacu uri mu mujyi wa Goma atubwire uko ubuzima buhagaze, atubwire uko bimeze impunzi zaho zo mu mujyi wa Goma uko zimerewe, uko zifashe, byose ni amakuru turuze kugenda tugarukaho. Uhawe ikaze rero, uri kumwe nanjye Meki Kayiranga ndetse na Coffee. Biti meze bite? Meze neza Meki. Uragumye? Ndakomeye. Nanjye ndaho meze neza, ndashima Imana. Coffee dushobora gutangira kudusuza abantu bakiri rwose bacu bari mu bice bitandukanye. Yego. Gisi. Yego. Duhere Canada, Australia, ku mugabane wa Amerika, ariko tujye tugenda umugabane wa Amerika, umugabane w'i Burayi, wa Oceania, wa Asia ndetse no Afrika muri rusange. Aho muri mwese mudukurikiye mwumve yuko ari mwebwe dushakira amakuru. Yego. Amakuru tuyashaka kubwanyu kugira ngo mube informe, kandi mu by'ukuri nimba mubona hari naho twakongera imbaraga muce mu gikari. Abantu babona amakuru rwose hano kuri Bwiza ntushobora kubona amakuru yizewe. Nahoze ndeba hari ibiganiro twakoze kuri Bwiza kera, siko nasanze kuva 2019 twavugaga ku nkuru zo muri Congo. Hari abantu bibwira ko tuzivuga uyu munsi wa none, ariko wajye nko kuri Instagram ya Meki, urabona abo mashort video Meki Kayiranga, kigenda kubonana na mugenzi wanjye David Marshall. Iki twavuga amakuru yo mu karere mu Burundi bishyushye, ndabyuka ndayishima ajya muri Tanzania abwira Magufuli ati baba. Aho turimo duvuga ukuntu yari imo amushimagiza tuti yise Magufuli sekuru. Ikindi nuko wenda tu wari ugarutse kuri iyo mirwano yazindukiye muri Sake, ariko no mu mujyi wa Goma mu ijoro ryashize hafi n'ikibuga cy'indege humvikanye amasasu menshi. Yego. Mu ijoro ryashize abantu batuye hano za Mbugangare mu karere ka Rubavu. Yego. Bayumvise abantu baturiye umupaka, aho bamwe bagiye bavuga bati n'abahibu barimo barasana. N'abahibu bagiye basubirana. So Coffee rero ndakwakiriye, ariko reka tubanze duce muri abo bantu bacu tubasuhuze. Aho tugiye gusuhuza Marigolette naramubuze rwose, si nkimubona ariko ashobora kuba ari bize. Ubundi agiye agira gutya akankubita yambo ati Meki umeze ute. Jackie Gasirabo nawe ndagusuhuje. Karangwayire Epiphany, Damian Nkaka, Emabilis Ndori na Emil King bari muri New York, Moses muri Amerika, Innocent muri Houston, Innocent muri Bubiligi, Rose Bubanje, Mama Rose Mubiligi, mwese na Desire muri Danemark, Eric muri Danemark, mwese ndabasuhuje. Aho muri abari muri Uganda, bari muri Kenya, Tanzania, bari mu Rwanda, ba Byarimana France kuri Rubavu, ba Eric nawe uri Rubavu, dusuhuze kandi Transe Kwizera cyangwa se Fraterne Kibogora. Mwese mwumve ko mudahari duhari, mutamaze ntago tumaze. Ukantu bajya gukumba badahari duhari, batanamaze ntitumaze. Ubwo badafite icyo bamaze ntacyo tumaze. So twaje rero na Coffee, aho tugiye kugeza amwe mu makuru. Coffee twatangira mu mirwano yabaye uyu munsi MVT iragira iti twabanyaze we. Ati nabonye muri komenti uriruka akajambo uri ngombwa aheruka kutumbwira ati Sakomba na Saint Victoire.
intsinzi imirwano imirwano ijana intsinzi ijana nuvuga ngo muri rusange mu buryo bavugamo nuvuga ngo ntibatsindwa ntibatsindwa n'abaneshi imirwano ishaka ibigihumbi n'inzinzi irabigihumbi icyo bivuze nuko ari abaneshi tugende kuri icyo ngicyo FARDC rikomeje guhura n'akaga ikomeje guhura n'ibibazo hanini bivuye kuki bivuye kuri kumirwano iba yatangiye ariko tunavuga ko mu kibaya cya Kibumba imirwano ikomeje nayo kumyitegura bakomeje kwitegura so rero tujye no guhamagara umuntu yokwana mu kiganiro ariko ikigaragara cyo nuko imyiteguro yabaye muri sake yarangiye habayeho imirwano Juventus iratsinda yego abonye kanyuka agaragaza intwaro batwaye bafashe nabonye intwaro zirimo za RPG nabonyemo za SMG nabonyemo imbunda nyinshi cyane kibatse batse katurebe kwa kanyuka bambuye iyo mitwe yose yiteranyije ni coalition bafashemo kandi matekwa Juventus yafashe matekwa makuru hari nuko yafashe matekwa ni ntambara yabaye muri sake ahitwa ku makafe mitumbara ndetse rushoga kagundu niho no mu bice byose byegereye utwo duce babashe kumenshoninga ndabona hari imbunda bafashe muri mashini gani bafatamo SMG bafata ku zimuna zirashaje bayi bafatamo na murutsi Yesu wasana aka nakamurutsi yabitango ni sekuro bafatamo na RPG bafatamo ibyombo na AK-47 ndabona AK-47 niyo bafata mishuru bayi bangaya keshi afatwa n'abanyirayo bagiye kuko ni imbunda ziri paso ni umuntu abantu bagendana so kaduhamagare mugenzi wacu Alpha tumuhamagare ego umeze neza neza n'isi myinshi yego turakwakira rero mu ruvugiro special ndi kumwe na mugenzi wanjye Kofi mu karere ka Rubavu yego nakomeye narakomeye cyane rwose nkwakiriye ngira ngo tuganire ku makuru y'imirwano yabereye muri sake ariko agatogeye mbere yuko nzajya nkubaza amakuru y'ahandi nashaka kumbwira amakuru ari mu mujyi wa Goma bihagaze bite abantu bayeho gato ubuzima bumeze bute mu mujyi wa Goma nubwo nzi ko bitoroshye hari n'amasasu yaravugiye hafi n'ikibuga cy'indege aya masasu yarayabande semo asasu nyinshi Mujyi wagarutsemo asasu nyinshi navuga ngo guhera kuwa kane ntabwo bimeze neza urabona byari bimaze iminsi ibiri isa naho bituje mu karere ka Sake ariko nyuma y'iraswa ryakozwe ku bwato bwari buri mu mazi byabaye bihagaritse zimwe mu ngendo zakorwaga Nzuro Minova Shasha na za Bwirimana ubwato bwarashwe ryari ngira na mpamvu ari kuwa kane kuwa gatatu kuwa kane aho ngaho nuko ntabyibuka ariko ni hagati yo kuwa kane no kuwa gatatu nanjye nibwo nabonye bava ko hari ubwato bwarashwe bakaba ko ari ubwa gisirikare n'ubw'abasivili n'ubwato bwarashwe n'ubuhe bwararashwe burashwe ababurimo arabasize ubuzima harimo umudamu wapfuye yego so nyuma y'iraswa ry'ubu bwato rero ibintu byarahindutse ibintu byarahindutse umutekano urongera
urazamba ugereranyije nuko byari bimeze hanyuma karasisi abasirikare benshi uruja n'uruza bigaragaza isura y'intambara kugeza aho nyine mwarakadege yari indege yagiye kurasa nayo mu misozi za muremure ubona ko intambara zitangiye nyine nuko na za saki rero birongera bizana indi shusho itari nziza. Hari indege yagiye kurasa muri isake? Yego. Yarashe ryari? Ya yarashe ngira ngo ni uwo munsi ni kwa gatatu kwa kane kwa kane kwa kane nibwo kwa gatatu yes kwa gatatu ndabibona kuri gahunda hano ni kwa gatatu nibwo indege yarashe mu misozi hariya zashashe. Ngira ngo ni minota nka mirongo itatu yamaziro ngirira bihinduka subira ariko yangirije ibintu by'abaturage nyine bya bindi guverinoma yacu ikora tuvuga ngo ibintu by'abaturage nibyo byageze gute nibyo byangiritse nibyo byangiritse ziko ziriya ndege zikora bumwe izo zipfa gusa kugaragaza igikorwa ariko ntabwo baba barira ngo uyu ni umuturage bo baba bazi ko akarere karimo M23 n'abaturage bose abari bo nyine urumva babajanira inzira imwe. Hari ikintu bari buriya bwato bwarashweho byavugwaga ko ngo bwari butwaye imiti ngo buyijyana kuri Centre de Sante ya Minova muri Kivu y'Amajyepfo. Ese koko buriya bwato bwari butwaye imiti? Urebye busa naho bwari buhishemo abantu ibintu bidasobanutse kuko ntabwo bisobanuka ibyari hasikari benshi. Jereye kuvuga ngo bari butwaye imiti ibyo ntabwo twabimenya ariko hari harimo ibikoresho byinshi n'abantu basirikare ariko bamwe bambaye civilian mu buryo bwo kugira ngo bataza kumenya bari biyambitse igisivile. So icyo nabaza kindi hano okay turebe kuri ubu bwato noneho tugerebe intambara y'uyu munsi yabaye muri sake twabonye imbere turayigamba ko ishobora kuba yafashe intwaro nyinshi irafata abasirikare ndetse yafashe matekwa hari nabo yarashibwa ko yarashima Burundi aho mu mujyi wa Goma muhengero z'abantu barimo baravuga iki kuri izi ntambara. Babonye abasirikare babaye bafite ibisirani byinshi bisirani ndavuga ibirakari babaye bafite uburakari bwinshi ambulance zigenda uruja n'uruza ambulance rero ntabwo zitwara abazarendu ambulance zitwara paradise n'abarundi abazarendu ntabwo bajya batwarwa na ambulance kareka keretse ari nka koronere wabo nangwa major ariko na major ntabwo abamura bose ntibaje nawe na ba koronere. Ubwo yaba ari byo njike kayiko yatangaje avuga yuko ahari abasirikare bo muri MONUSCO barindwi baje kugarura amahoro barimo abo muri Guatemala ndetse nabo mu n'umuhindu umwe bakomeretse bikabije bivugwa yuko bari kuvuga ko barashwe ngo n'ingabo z'u Rwanda RDF aho MONUSCO ifite inkambi muri ntuza yayo muri sake ngo niho barasiwe muri mirwano yabaye hagati ngo ya FARDC na M23 kuri uyu wa 16 werurwe. Ibi biri kuvugwa mu mujyi wa Goma ngira ngo ibyuriya gutangaza u Rwanda byo nibyo atangaza ntibisanzwe iyo yibagi bavuga M23 bar RDF yego nyine bimeze bite bari baje bafite bisirani byinshi
ubona rwose bigaragaza ko bahuye n'ibibazo bikomeye, ambulance zikora ari n'ibikamyo byagiye bitambuka amaraso agenda ameneka mu muhanda, ubona ko rwose birabaye byiza. Urumva ko nibyo nababwiye ko byazanye umutekano muke, abantu bagize ubwoba babona ko ibintu bigiye guhinduka. Turebe noneho rero Monisco ingabo zayo zabigendemo, aho uzi kugeza uyu munsi ntaramenya biravugwa n'umuvugizi w'igisirikare cya Congo mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru Colonel Njike, aho avuga ati abasirikare barindwi. Ngiye ndikwibaza Monisco, sindabona Monisco bitangaza kubera iki Njike ari we ushobora kuba bitangaza, ni ukubera iki ari we witanga kubitangaza mu gihe ntarabona Monisco yo igaragaza ikibazo cy'izi ngabo zayo zahuye nazo nacyo? Ariko cyane ko Monisco bagiye bayifata kenshi bakayigabanya ibice, bakavuga ati bamwe ni abagambanyi, ese kuki urabona nk'ibyabaye Rwingi ya video yatumye abantu Monisco bayikoraho icyiza, yavuga ati ese kuki bo bafotora gusa umwanda arinjira mu kigo ntibamurase? Ubwo rero birumvikana ko nani Monisco yaba igitegura wenda amakuru yabyo nk'uko itanabitangaza, birashoboka uko ibyinshi ntabwo bitangazwa government n'itangaza ibyo ishaka. Rero niba yabatanze ikabitangaza, wenda bo baraza gutangaza ibirenze ibyo nangwa babipunguzemo, sinzi ndaterwa niko babyiyumvamo. Yego, ruvango urupfu rwa ukurasa kw'abasirikare se gukomereka kwabo aho mu mugi wa Goma baba babimenye ko Monisco yaba yahuye n'iki kintu, byamenyekanye hari na bamwe mu basirikare bakuru babimenye mbere cyane, bari babibereye muri za biro birazwi, nanjye mbifite ahangaha ndabifite ndi kubireba. Aha rero ndi kwibaza mu minsi yashize mvugana n'umuvugizi wa MV turavuze ko Monisco kugeza uyu munsi niba yaratangije operation Springbok, Springbok ari uburyo nayo ubwayo bahise bayifata nk'umwanzi wayo, bafashe umwanzi wabo. Ibi ntibyaba ari ukuba MV nayo yatangiye kwikiza MV kwikiza Monisco, bibaye ari ibyo koko niba yatangiye kwikiza Monisco cyangwa nayo ivuga iti nawe murabanzi mugomba kuva mu butaka bwacu mukagenda? Abantu bari kuvuga ngo iki kuri iki kintu, abaturage barimo baravuga ngo iki ndiyanze byabaho? Ntabwo emuventura yagaragaje urugamba ko yarwanye na Monisco ku mugaragaro, ahubwo wenda babifata nk'aho baguye mu baguye wenda muri za bambushi nacyo bita amabare peridi n'ibindi, ariko emuventura bigaragaza birwana nabo. Kandi uribuka bo Monisco irabitangaza kandi ikanabigaragaza ko igiye kurwana, muribuka icyo gihe bategura operasiyo bashinze ibirindiro Kimoka bavuga ngo bagiye gukumira emuventi itazagira Sake, bazana ibikoresho n'ibindi n'ibindi. Ibyo nibyo byahise bigaragaza ko bafunguye urugamba ku mugaragaro, ariko ntabwo babishyize mu bikorwa. Urumva iby'inaha biba n'uruja n'uruza, urumva byarivanze. Hanyuma ikindi nashaka kukubaza, wenda turebe tuvuye ahangaha kuri abasirikare ba Monisco, turebe noneho ubu Sadeke muri iki gihe iri hehe mu mujyi wa Goma, iri gukorera hehe? Batangiye kugaragara shize bari babuze, ariko ubu batangiye kugaragara. Yego, birumvikana ko bagiye kurwana tena, batangiye kugaragara, amashusho yabo ari kugenda agaragara ku mihanda mu mamodoka. Imodoka FARDC irimo nka batanu, ubundi bari mu zabo. Yego, batangiye kugaragara. Batangiye kugaragara. Yego,
Banagaragara no kuri flow bari kujya kuri flow. Ubundi n'abatajya kuri flow baragenda ariko ntabwo tumenya ngo nibo badivasinze nangwa bimeze bite ubona abarusiya bawagina bagenda niba ari bo bakontrolinga niba biba bimeze bite akenshi ariko ubona ko iyo habaye imirwano ubona nabo bagenda rero abari kuri tere mu rugamba nibo bamenya ngo Sadeke yarwanye bikorwa byinshi bigenda bigaragara nyuma y'imirwano hasize nk'iminsi ibiri nangwa umunsi umwe nuko nyine urumva iby'urugamba biba bikomeye ariko baragenda gusa naje kubikomozaho mu biganiro twakoze ubushize Wazarendu nibo bakiri imbere bakababera ibitambo iyo babonye Wazarendu bapfuye benshi barigarukira Okay. Ese kubera iki Wazarendu ari ishyirwa imbere kandi idafite imyitozo ya gisirikare bya bintu natwe tubyibaza ariko se n'ubundi nibo bashyira imbere iyo hapfuye nk'ijana mirongo itanu ubwo nyine bahita bamenya ko byakarishe ababishoboye bagakoramo akabo karenge rero Wazarendu natwe twibaza ibyo baba barimo bikatuyobera mwibaza ibyo barimo bikabayobera noneho turebe tugaruke hano hafi mu kibaya amakuru dufite ni uko haba hari imyiteguro y'intambara mu kibaya cya Kibumba imbunda ziri kurundwayo abasirikare bari kurundwayo mu minsi yashize ndetse nabonye indege iza ndagira ngo mpa umbwire wowe ibintu wabarabimenyeho wabyumvise uti iriya ndege yazaga hari yari izanywe n'iki habanje drone zo gufata amakuru uburyo ubundi iyo hari ikintu dokumenti ireba iyo ubonye mu bice bimwe hari imirwano itekereza ko ahandi bavuye ubonye imirwano iri Gicanda iri Nyanzare nayo batekereza ko wenda Kibumba habereye aho rero bakavuga ati ubwo buri ingabo nyinshi zamanutse pfiri yareka natwe dutera ahangaha wenda ni bake rero bikomeye za rwindi za bicumbi bahita baza kugenzura barebe ko Kibumba habereye aho barwane naho muri bimwe baba barimo nibyo ngibyo banitegura akavuga ati niba uze reka tubake muri bumwe turebe ibyo twakora yego nkibaza imyiteguro rero yahari ya mu gishanga mu kibaya ubwo cya Kibumba aho mvuga kibabwoza hafi za Kanyamahoro za Kibati hafi kwa Mauriva ho bimeze bite ndashaka kumbwire amakuru waba ufiteho cyane ko niba tuzi ko bari kwitegura abari kujyaho ni abaye ni ingabo z'u Burundi ni SADC ni bande bari kujya hari aba basanzwe yo Wazarendu bo babasanzwe yo ntabwo bavayo Fardes na ifite ingabo nkeya uburero hari kujyayo Fardes n'Abarundi no bari mu kuzamuka yo bagenzura banategura Fardes n'Abarundi no bari mu kujyayo naho babandi bashyira imbere bo baba bariyo nyine Bazarendu baba bariyo ni nabo banabanza gushokora bakavuga ati reka twe tuje imbere ariko urebye imyiteguro irahari bisa naho bifite imbaraga gusa hari abaje kurwana mu aho bita Kabutembo hano imbere y'ikibuga cy'indege byatumye bohereza ingabo nyinshi muri uyu muhanda wa Rucuro muri uyu muhanda nyine uzamuka uja za Kibati boherejemo ingabo nyinshi bitewe n'uko batekereje ko muri ako kavuyo k'abo basirikare baba basubiranamo byazana kuba wenda umwanzi y'abaprofite akabaca muri rumwe rero bahashize imbaraga nyinshi ese ubundi ni bande barwana ubundi byagenze bite kugira ngo habeho kurasana
Ubundi na FARDC haba harimo ingabo zitandukanye harimo abo bita abajiyeri harimo abo bita abakomando n'abandi rero muri bo hari abafashwe neza hari abahembwa neza hari abandi babuze za prime de combat amafaranga yabo yagahimbaza musiki by'urugamba inzara rero yo bahuye n'ibibazo by'inzara hari uburyo bahurira nk'ahantu usanga umwe afashe icupa undi ari kurya inyama undi abereye abo yabuze n'indazi ibyo bakagenda babipfa mu magambo iyo bije rero mu magambo baterana amagambo menshi bigera igihe bagasubiranamo bakarasana kugira ngo no mu byo bapfuye n'ibyo ngibyo hari abasirikare bamwe bavuye za gito na muri misi bafite birindira aho ngaho bari bagwiriye muri zo karitiye abandi bari za kibati turubaza antene so mukamu amakuru se yabo baba bakora banyuranamo bagenda bamanuka harimwo bimwe biza bizana ibumvikane mu ngira ngo amakuru mfite nuko batumvikanye sinzi ibyo bapfuye bararwana byamaze umwanya ariko byatumye leta yohereza ingabo nyinshi zo gukontroringa karere gukontroringa hari akanembwe kontroringa guhera ku kibuga cy'indege nyine ukazamuka na ziriya karitsiye zegereye umupaka zo bita za byayi na kabutembo ukazamuka za munigiho wenda twari turi hano muri noza muri goma ariko se uyu munsi muri teritwari ya rucuruho naho biracyatuje cyane cyangwa naho harimo kwitegurwa imirwano urabona rucuro nayo ntabwo imuventura yayifashe yose neza hari acyafite ubungubu irimo harimo gurupe mabita binza gurupe mabinza isa naho iri hagati kandi ibitse FDLR nyinshi rero iyo binza ijiva mu bitero bikaza bikarasa zaho bita kinyandoro nyinshi bikaza bikarasa za mabenga n'ahandi urumva muri rucuro ntabwo umutekano burahagaruka neza ku buryo abantu bawizera neza so haba harimo ariko uko biri rucuro iri mu materitware nangwa harimo amagurupe mafite umutekano ameze neza kuruta ahandi ikindi nshobora kwibaza nyuma yuko M23 yafataga Nyanzare igafata bice byose byegereye abari bayirimo bahungiye ubu bari hehe bari kwerekeza hehe se bafite gahunda makuru ufite barafite gahunda yo kugaruka kurwana na M23 cyangwa bahunze bavuga abasirikare ba FDLR n'abaturage ubwabo ko byavaga ko ngo bagiye mu bandande bakavuga ati ntago tubashaka rwose ntimugomba guhungira hano ubwo hari abaturage bamanutse berekeza Rubero abandi bamanuka Walikale uko bagenda bajyana n'abasirikare ariko hari n'abandi basigaye hari abaturage benshi basigaye rero abasigaye ni wenda bazatuma abandi bagaruka naho umusirikare amugaragaza ko yahunze umusirikare akubwira ko yagiye kwitegura aho bari rero batangaza ko bagiye kwitegura kuri beri bice byabo basize umusirikare avuga ngo twatsinzwe aravuga ati tugiye kwitegura twongere cyane ko muri ubu bari mu kuvuga ko bagiye guhindura igisirikare ko abayobozi ngo harimo abagambanyi benshi rero n'abari hasi muri komande bakavuga ati icyatumye tureka akarere ni uko byatewe na koroneri runaka byatewe na jenerali runaka twasanze ari umugambanyi yatubwiye ngo tugende tuve mu karere twiruke
baba bari mu kwango turi mu gutegura turi ku organizing remplacement turebe ku gisirikare cha yavugururwa. Nuvuga ngo bigiye bari gushaka guhindura abasuhinduranya abasirikare abari muri bice by'intambara bakava bakajya handi hanyuma bakazana abandi, n'icyo ushatse kuvuga? N'icyo ngicyo ni ibyo bagaragaza, wenda nabyo baba bari bubishyire mu bikorwa. Ese iyo ugende kuri ibyo bitangazwa nabo basirikare cyangwa n'abandi bantu bo mu nzego z'ubuyobozi, ubihuza gute n'ibyo umuvugizi wa guverinoma ya Congo ajya avuga yuko batazatakaza na santimetero imwe y'ubutaka bw'igihugu cyabo, mu gihe hari ibice binini none ugenda ugasanga byarigaruriwe n'umutwe wa M23? Biriya nyine n'umwana arabireba akabigaya, mbese niba avuga ko batazatakaza bakazitakaza, urumva biba bisobanuye iki? Umukuru w'igihugu yatangaje byinshi, rusasa rumwe niruvuga nzakora bino, so urumva ibyo abantu barabimenyeye. Minisitiri w'ingabo araje, asuye ibigo, akoze iki? Atanze za morale, amaze kuvayo, birakomeye. Urumva ibyo ntabwo abaturage babiha agaciro, nangwa n'abandi bamaze kure babona ko urugamba rugifite igihe kirekire, mu gihe hatarimo bicara ngo baganire bumvikane, negosiasiyo zibe yajyamo ngo bateroriste, iryo jambo ikirimo ntabwo bizumvikana neza, kandi umubare mwinshi w'abanyapolitike bamaze kumenya ko batakiri abateroriste ahubwo ko ari abarwanira ukuri kwabo. Turebe noneho twinjire mu makuru y'imbere, wowe ukurikije uko ubibona uyu munsi wa none mu rugamba ruhari rw'igisirikare cya Congo ndetse na M23, ubona ari urugamba rwerekera he? M23 irakomeza ifata ibice byinshi, FRDC hari uburyo ubona ishobora gutsindamo? Uze no kumbwira SADC noneho nubwo yagaragaye, ariko se urayibona nk'ishobora kugaruka mu rugamba gufasha ingabo za Congo? Ubirebye urabona ko M23 ibiri mu gutabara, biri mu gutabara ahantu bitameze neza, yumva abaturage barengana, bwicanyi bukomeje igatabara. None se ureka tuvuge Beni ko hari ibibazo, urabona ko izicara se itageze Beni ngo itabare n'abariyo, mu gihe ahantu yagiye inyura abaturage bameze neza. Intego yayo ni ugutabara, abayobozi babo bafite topiki zabo bagenderaho, nibumva ko batabaye abo ngabo birangiye bazahagarika, nibumva ko bakomeza bazakomeza, ariko iyo twumvise tukareba n'intego ni ugutabara. Muri Goma hari abakeneye gutabarwa n'ahandi. Rero bigaragaza ko izakomeza gukomeza imanuka, izamuka ijya hirya itabara abafite ibibazo. Muri Masisi hari abakikeneye, hari abakeneye kugera aho bari. Yego, ndagira ngo ubimbwire kuko hari n'amakuru mfite avuga ko ahantu henshi haba mu mujyi wa Goma n'abandi bo muri Masisi bice biri kwifuza ati M23 yaje ikatugeraho, bari kwifuza ko ibageraho, bavuga bati n'ubundi turarambiwe, intambara zikomeje kuba nyinshi, n'izi tugereho tubone nibura twahumeka. Ibyo byaba ari byo ngira ngo nuko nyine umuntu atabivuga ku mugaragaro, bahita bavuga turi umugambanyi, bimeze utyo, ariko umubare mwinshi bakeneye ko ubuyobozi buhinduka, M23 nikomeze igere n'ahandi, kuko babona gihamya iyo babonye za video abaturage bayakiriye,
babonye video umutekano ari wose abavayo batanga amakuru bavuga ati rwose wacu nta kibazo turaryama tugasinzira nta rusasu twumva urumva babifata babigereranya n'ubuzima barimo cyane cyane mu mujyi wa Goma akavuga ati se ubundi ibi byo bimaze niba leta itagaruye umutekano ahantu iyoboye ariyo ihayoboye izawugarura ahita ayoboye bizashoboka. Yes, arufa noneho tugiye ku yindi nkuru ari nayo iri special, ni inkuru maze iminsi numva biravugwa ko hari kampani y'abasirikare b'u Burundi kandi nagezeje kubaza n'abantu banjye bambwira ko bishoboka byabayeho. Kampani y'abasirikare b'u Burundi iyobowe n'umukapiteni ngo yaba yarahisemo kwisangira M23. Iyi nkuru waba warayumvise wowe? Twabyumviseho tugerageza kubigenzura ngo turebe niba ari byo tubona 40% rero bagarukiye kuri 40% twagarukiye twarasesenguye dusanga ari 40% rero 60% izamenyekana ari uko abayobozi babyivugishije kuri ku mugaragaro nangwa nkuko babireka biraterwa n'uko biba bimeze ariko amwe mu makuru dufite n'ibyo twasesenguye twasanze ari byo 40% kubera ko bikeneye balance ariko nk'abanyamakuru akenshi twebwe turimwe na rimwe n'amakuru hari igihe tuyabona akabariyo nubwo banyeri batavuga akabariyo gusa byo makuru mfite nuko abasirikare ngo bahisemo kwigendera bavuga ati ntidushoboye urugamba dushoboye kujya kurwanira abantu badashoboye kwirwanira dushoboye kujya kurwana abantu bashingiye ku moko cyaba cyiza nuko twagira gute twasanga M23 ese ubundi nubwo ari 40% ubundi iyo 40% irimo iki ntago biri confirmed ariko biravugwa nyine kandi niyo bivugwa burya bari inkuru nibihuha burya bibinkuru byari inkuru sa reka tubivugeho reka duhere ku reka dufate igisirikare cy'u Burundi bamwe nubwo mubona baraje nabifata ko ni nk'amahirwe bavuze ati tubonye amahirwe reka twinjire muri kiriya gihugu wenda kimwe mu bukene dufite bwashyira njye mbita nk'abiyahuzi kuko uru rugamba ntabwo rwagakwiye kurwana n'abarundi iyo ni point ya mbere kuvuga ati ok reka nanjye ndebe niba nagira icyo mbona muri kiriya gihugu biturutse mu buyobozi bwo hejuru ariko nk'abasirikare abenshi baza ku gahato benshi baje ku gahato ubwo rero ntabwo wanjyana mu gahato hanyuma ningerayo mbonye bagenzi banjye bari mu kugwa mu bibazo nkabona aho mbungira ntabwo nanjye nakwanga guhunga iyo ni pwe igaragaza ko wenda bamwe baba barafashe umwanzuro wo kujyayo babitewe n'uko igihugu cyabo kibotsi igitutu kibashyira mu mirwano ya gahato ikindi bakabona ko nta mbaraga bafite zo kuzayishobora ubundi bakavuga ati niba bariya batwakira twashobora tukigirayo ni igihugu kinini ni igihugu kibamwe akavuyo na za FDR zamaze imyaka n'imyaka ubu zaba abaturage sinjiye ntumuzijoyininze no mu gisirikare ubu ni bamwe mu basirikare bakomeye b'igihugu so ibyo nabyo bakabifata mu buryo bwo gukiza ubuzima tukavuga ati rero impamvu tubiha 40% ababakiriye nabo bashobora kuba baragiranye mode passe ivuga ati turaje ariko mutazabitangaza ko twaje kuko inyuma yacu hazaza abandi biramutse bigaragaye bagenzi bacu bazahura n'ibibazo ahubwo reka tuze mudukavaringe ndetse dufite n'andi makuru arenze tuzabaha mu buryo bwo kugira ngo ubuzima bukomeze ibyo rero twabibumbira muri iriya 40% ibindi tukabiha ibindi bikazaza ari amafoto
cyangwa se ibikonfirmwa na M23 ejo nzababaza afande Biringoma ndetse na Dr. Oscar bagira icyo babivugaho ariko aya makuru yo aravugwa rwose kandi hari na za gihamya nkeya tubona zitwemeza ko bishoboka igiranga barundi bo hashize igihe kinini bamaze igihe kinini bivuga ko harimo n'abenshi bagiye banaturugamba rwose bakigendera abandi hari n'abigeze kurirwa irengero bajya mu 150 bavuye mu kibaya so ibyo ni bivugwa n'ubivugwa cyane ni byagiye bivugwa kandi bikaza kugaragara ko ari byo so rero Alpha nibaza ko harandi makuru wenda mashya cyangwa se ibindi bintu bivugwa mu mujyi wa Goma mu nkengero zawo waba tatubwiye nayo byo tubivugaho yakongeraho duhinye mu magufi nuko urebye intambara isa naho igiye gukomera cyane uko igihugu ntabwo kiratanga umwanzuro rero baracyahagaze bwuma ko bagiye kurwana urumva twe rero turahangaha tugara tubona n'ibimenyetso n'ibiva n'ibiriho turacyari mu bibazo turacyari mu bibazo intambara ni nyinshi ntabwo ziri burangire ubungubu agira andi makuru twunguka mu bazamo yamenya nka kikinyamakuru cyacu dukore yego reka tugushimire tube tunakure tujye gusoma ku mazi dushimire kandi n'abakunzi ba Bwiza TV bagumye kugutegera bakumva ku makuru kuduha imana niguhe umugisha Alpha kofe bamwumvishe Mr. Alpha ibyo avuga ndabigarukaho mu ngingo zitandukanye icya mbere ni kimwe nuko yaba abakongomani cyangwa cyane cyane by'umwihariko abo mu bwoko bwacu twavuga ururimi rw'ikinyarwanda yaba n'abo mu bundi bwoko runaka batuye mu burasirazuba bwa Congo yaba Kivu y'Amajyaruguru Kivu y'Amajyepfo bose uyu munsi bari nyuma ya M23 icyo yaba abo twagiye tuganira cyangwa n'abandi benshi yaba n'abakongomani ubwabo bafite amamoko aho ngaho kuko icya mbere ni kimwe M23 nyuma y'uko imaze kwiyunga na AFC Alliance Fleuve Congo babonye yuko nta kintu na kimwe cyo kuvangura kirimo aho muri bwa bwoko runaka bose bakeneye kuza baraza bakabakira yego abava muri FRDC n'ubundi ariko yanzi no kwivanga no muri AFC mbere muri M23 burya habagamo abantu ariko ntibyavugwaga kubera yuko bo icyo barwanira kuko nkasaga nkaho barwana barwanda muri Kivu y'Amajyepfo ariko kure nureba nureba aba M23 urebe umuvugizi wa M23 Major Biringoma aturuka mu bice bya Kasai urebe ntuza Kanyuka bakubwira ko na umuruba even ntuza ahubwo Biringoma nawe rishobora ko umuruba hamwe n'abakisekedi so hari abantu benshi harimo abashi harimo abaturuka mu babandandi harimo abahunde so harimo abantu benshi cyane abantu bagiye kuvuga ngo ariko M23 ngo niyo batutsi M23 ngo niyo ngo kimwe n'abantu bavuga ikinyarwanda M23 irimo abantu benshi gusa byabaye ibintu bisa nkaho bihinduka ubwo babonaga nanga nk'umuntu ari mu buyobozi bwa kise yabaye mu buyobozi bwa kisekedi ndetse mu buyobozi bwa Kabila arashinzwe komisiyo y'amatora bahise babona ko ahubwo diru yahise ihinduka ndetse na koze irahinduka hazaho AFC aho kuba M23 so urumva rero ko icyo cyo navuga ko ruko cyari kimeze nubwo abantu bagumya kwivuga gutyo mbese icyabaye kuri nanga ni ugushimangira ko none babana icyo barwanira kiri clean cyangwa gisesuye yahubwo none abakongomani ntaho bagiye ko intambara yihindutse cyangwa se ibyari kubohora Eastern Congo bigiye kuba none kubohora DRC muri rusange ari nako umuntu ashobora kuvuga ati iyi ntambara y'ubwayo izasiga iyi DRC yisobanuye kuko icya mbere ni kimwe nimba Chilombo cyangwa Chisekedi yaba n'abari ku butegetsi bwa Repubulika na Demokarasi ya Congo nibatabasha kumva icyo barabarwanya ba M23 barwanira babibona ko byari bimeze bishe ibyo Alpha avuze bumbishe n'ibindi bihari so bigaragara urugamba rugiye ku rugamba rugiye guhinana
impinduka zigiye kugaragara hani zizaturuka kuri biriya bi kuri kwiyunga kwa M23 na ntuza na AFC ikindi noneho no kuba abamwe mu bakongomani baba abasirikare ndetse n'abapolitisi bari kugenda bumva koze za imutwese cyangwa se koze za AFC no kuba noneho ingabo z'urundi zitangira kuvuga ziti turisangira mu Venetro kugira ngo tujye gupira mu buntu cyangwa tujye kugwa mu rugamba so ngo gukora uko ibintu bimeze ko finduba twayendera hano ahubwo tukabwira abantu ku munsi w'ejo tuzababwira amakuru kameze turagubye tuyatoze tuyashakishe tuze tubabwira update cyangwa tubabwire n'izindi nkuru zirimo muri ndani bavuga ngo umucezo wa ndani yabana barabasirikare yego ba bu Burundi kuko nimba bara joininze M23 cyangwa IFC muri rusange so reka dushimire mwebwe mwadukurikiye abakoze subscribe bakoze comment na like nyamuneka ndagusaba kugira ngo utere inkunga bwiza tv na bwiza.com kugira ngo aya makuru akomeze kuboneka kugira ngo tugumye kubona amatike tubone ama essence bamwe twari mutse tuva i Kigali tuza gukorera mu karere ka Rubavu tujya kugira ngo tujye tubona amakuru cyangwa tubashe kwideplasa tujya hakurya cyangwa tujya gushaka amakuru hakurya bitworoye mutere inkunga bwiza tv na bwiza.com kandi mukomeze kuba natwe mutanga comment muda share n'abafite amakuru mu yaduhuye abashaka kuvuga abashaka umwanya wo bashaka umwanya wo kuvuga dari nimero ni ushaka gutera inkunga nimero iri hasi ushaka kuza kuvuga mu biganiro nimero iri hasi ushaka kuza kugira ibindi bindatanga nimero iri hasi ndabashimiye cyane njye narimo kikayiranga nanjye nari kofite ariko mboneraho no kubati uwo utaraza mu muryango mugari w'abantu 114 bya can subscribe uracyaburike kandaho nimba rayikanze ntihongere gukandaho mugire umugora mwiza murakoze cyane.